Ndi Papa Sava. Ariko wituritsa cyane sha, uraturitsa umutwe wanjye ugahita uhura n'umutima. Biri kugira mu mutwe. Gutyo gutyo. Aho ubundi ni ukwihangana. Oya, aka ni ak'umurwayi. Kongera uturaso ako ngako. Genda ugira utyo. Waranavuye cyane. Ah, none se urabona atarababaye ko kureba ukuntu yabaye? Ariko hari n'indi sisiteme numvise ngo bakoresha, ngo N'akaboko. ugafata salisa, Ntabwo ugafata neza. ugakuramo amazi, warangiza ukajya ngo nabyo byongera amaraso hanze. Ukabona agafanta. Salisa na oranje ngo ukabivanga. Abantu se ko bivugira ibyo bashaka, bagize ngo Ariko jya ukandira rimwe cyane, umufuniko uzajya wizana. Kuri ni ibikamyo bisigaye biri hanze byoroshye. Wahora n'iki ko ahubwo ari umurame? Bigenda nabi. Oya, nyabuna jyewe se inzoga ugira ngo sinarekeye aho. Ntazindi fanta. Reka reka. Wagasubijeho Nta kibazo kama rwose. Ariko bireke nta Ariko Nsabimana yanyweye fanta, so Nsabimana nawe Uzanire fanta. Ngo basubizeyo ikibu baguhe iki? Ubundi wanga kurereta ukanagana ndebe. Reka twisurire umurwayi ibyo. Nonagana ahubwo. Mureke za Asanga burage yose zanyu. yaragiye yaragucitse. Nari mbacitse pe, nari mbacitse. Ariko, Masamba, buriya Reba ko namanutse nkagera ikuzimu nkahura na shitani. Shitani irambwira uti nimurajyayo, Papa Sava. Uwo mukuzwe n'umurose ngo ni satani. Nuko ndayibwira nti nyine agisida inyohereje aha. Warayibonye? Neza, narayibonye rwose, n'abadayimoni baba bayigaragiye. Isite. Ariko se wazagiye ukareba? Amugana. Ubu nagiye gufata amakuru. Ubwo nanjye nzajya kwiroha kuri moto ze kugira ngo numva moto ariyo igezeyo abantu vuba. Nutaho unywe dedete. Temba nawe. Arimo arababara, reka twumve ngaho. Nutaho unywe dedete. Ntibikinira ku muntu rwirwaye bibabaje. Ariko ndamukinira. Nahise nzamuka rero. Yego. Iti inyohereza, iti va, mba ndazamutse ngera mu ijuru. Naho ujyayo? Nyine bari mu nzozi erega, ngo nabaga mbona se nguruka, mpita nkubitana na Petero, mpita mbona na Mariya. Mariya arambaza ati: "Garasiyane, Papa Sava, urashaka iki hano?" Mpita mubwira ni nyine ngewe nari Uti moto inyoherera. Moto inyohere agisida. Agisida. Iyi ni agisida inyohereje aha. Rero nubwo ari ibibazo. Mariya. Oya, ni n'urwenya. Mariya arandeba. Yagize ngo agiye kuvuga ati nateze moto Ahita igera. yiciriye ijisho Petero. Si ubwo uteretseho gutya ntabwo ubukomeye cyangwa se kari kurambuka? Bwafashe aha ngaha. Kwegereza ameza. Oya, nta kibazo. Yicira ijisho Petero. Mariya yicira ijisho Petero, nuko ahita amubwira ati: "Mubwira amanuke mu gihe agifite sava, ari guta atangiye segonderi, nagende." Sha, ndongera ndahuruduka, mba ndazanzamutse, ndarebye. Oh, Imana. Ariko ubundi nari nagiye. Wikoze wumvura ibisebe. Ehe. Nikozeho se ko abantu aribo baje banyegura? Ariko ibyo bintu byabaye nko mu minota 3. None se Eh. harya ubwo ngo yagutuye hehe ku buryo uta ubwenge bigeze aho? Pasiteri we, wari wabona moto ifite amababa? Kariya kana ko kwa Gerard, ariko ngo nibwo kari kakibona provisoire na permis définitif. Karantwaraga twagera mu mukuku, nkumva igihe hejuru ikongera ikidunda. Ariko noneho nanjye ntangira kugenda ndeba imbere, mbona umukuku mucakira amabondo, mbona umukuku mukubita mu mugongo, agabanya, agabanya, agabanya. Tugeze muri kaburimbo ndamubwira nti: "Rero wikina n'amara n'amagara yanjye." Ase ubwo iyi voka itegera indi? Ariko se ntega indi ko amafaranga yari yayanyatse mbere, ambwira ati: "Mpa mbanze nkwe." Erega niko bakora. Amafaranga n'ubuzima ntawe Ikizaba bihuriye. ku muntu yataka ntacyo wagihindura. Wagihinduraho iki se? Noneho mu muhanda nkabona aciye ku igare pyu, agaca ku modoka pyu, ayiwe Oya, nateretseho cyane. Nerekeraho, nateretseho cyane. Ayo. Yari kwica aho gatwaye. Yarashize. Noneho ndamubwira ni: "Wigumya gukina n'amagara n'amara yanjye, wincugushiriza ubwonko." Najya numva ko ubwonko bukura bujya kubera moto yirukanka. Noneho tuba turamanutse, tuvuye kaburimbo nyine, tumanuka umuhanda w'igitaka. Turenze ka kararo kari hepfo yo kwa Bapiga Nzenze, urahabona hariya rero ni ibintu. Ntumbwire ko yakuba yakwituye muri ka gakoki ko urenze akararo. Yarabatuye muri Reba urenze kariya kararo, ibiti bashyize haruguru Ndakabona. bidaconze neza, Yego. uba wumva igiye kunyereramo. Yagabanyijemo gakeya, aragabanya, noneho numva iri gutigita, arongera aragiserera, arenga akararo. Akimara kurenga akararo, imbere yacu hari igikamyo cyikoreye ntuza konkasi bya konkasi. Biriya ni bibi. Noneho iyo wenda kwegera ka gakoki, hari ukuntu noneho hacukutse ku buryo hari ivumbi ryinshi cyane. Ndahabona. Agiye kugira gutya ngo akidepanse, kiba kigize gutya kimuteye ivumbi, mbona kasike yose ihindutse ikigina. Aradandabirana, aradandabirana, aradanda. Abahubwo amahirwe twagize, tuba twarikubise inyuma mu mipira. Ebana niko kumanuka, moto inyesura hasi. Noneho ko yari yagiye hejuru, mbanza imbere, inzu indi inyuma. Burya ngenda umurama. Ahubwo uri umurama. Inyuraho gutya, inyuraho gutya. Ntiyakugwira. Muba mwagize Imana pe, ni amahirwe. Ni nka bimwe ujya ubibona mu bintu by'amakuru se, abantu baba bari kuzamuka imisozi, ikimoto kikabacika, kikabasubirana inyuma. Aha, yagiye indenga inyuma, indenga hejuru, indenga hejuru, indenga hejuru. Papa Sava. Uri mu nyongezo. Nushaka ujye wirira. Imana ishimwe. Shima Imana. Ni Imana ishimwe. Aho uzi ko yashiriye ahantu hose yari Yakongereye iminsi yo kubaho. Reba mu mpanga, reba ku mazuru. None se ugira ngo nkubaka Aha naho akaboko se hano wabonye Reba adapfutse, na hano mu wabonye minsi ibiri adapfutse. ishize, ugira ngo naramburaga irya arewe? Hano byari makare na rugi. Igituza ariko ntacyo wabaye ku buryo? Usibye nakoroye nka kabiri. Noneho Mama Sava, burya kurongora neza nabyo ni ibintu by'agaciro. Mama Sava agenda mpata ikintu cy'umufa w'ifi, umufa w'ifi, umufa w'ifi, numva harongeye harurutse, harurutse. Urabona nasa neza. Reka Yakoze akazi. Reka rero mubwire abavandimwe uzi tubana muri koperative. Koperative wo kabyara. Aba nibo babashije kwaka uduhushya mu tundi barimo, baravuga bati: "Reka tugere ku muntu wacu." Ku ndende. Inkuru yatugezeho. Nkomere. Abatabashije kuza ariko nabo bantumye. Banuza bagutumye nabo. Nabo rwose abatabonetse, rwose aba bavandimwe nk'uko turi kumwe, si ngombwa kuyakuramo, ariko ubike neza, nicyo nshaka kuvuga. Burya iyo umuntu ari mu rugo, bashobora kuguhereza enveloppe ukagira ukajugunya aho ubonye. Mbimba na Rugaba yari yambwiye ngo umutangire 500, araza kuyagusubiza. Ariko Rugaba ameze Ngo ngire ne? Umutangire 500, araza kuyagusubiza. Wamutangiye wowe musangira mu kabari, ariko muba muzi ko amafaranga Umva. nawatangira. Ndimba nawe azaza n'ikoranabuhanga rirahari. Kuraniraho nk'ubwo Rugaba aba yantumyeho arenze kuri Nsabimana. Kuki aba atabwiye Nsabimana ngo yamutange? Ariko bihora ari inzenya. Papa Sava, Shyikira ntacyo bitwaye. Papa Sava. Shyikira. Rero nawe niyo, ariko nuko buriya ikiriwe ntacyo wagihinduraho. Uriya mwana yize moto ejo bundi, nibura njye numvaga nibura utatuma kujyana muri kaburimbo. Ariko si uwo mwana nawe ntabwo akeneye iterambere. Reka ubutaha no kujya nitwara. Ariko urumva ko nawe yamuteze muri kaburimbo. Wowe se uba ugeze ku modoka utarabanje kuri moto? Ni ibyago biba byaje. Uko tuziranye, wenda wowe nuko utanuye hasi ngo mere nya, wowe watwara gute? Ubwo se izo nkovu ziri mu ubwo ni imanzi z'igisa. Moto. Ni imanzi zo mu gisa. Ariko ntibihita birakariramo. Urumva ni ibyago byabaye, none se ko atari we wa mbere yari atwaye? Munyuze urundi, ariko nayo yaduturaga hasi. None se abone permis ahite noneho? Ko atari nawe yahereyeho se? Ese atura Papa Sava, hasi kuva yagera. Moto yamugize gutya, yaratubwiye ngo yari ari kwimenyereza ikamyo. Ibyuma. Hanyuma se ikamyo ihurira n'impanga? Iki kintu rero ntimbate ndetse buriya banamwe nacyo turajyana, numvaga rwose. Ariko rero kugendana namwe uwahisha. Nsabimana se wamuhanisha? Oya, Nsabimana wamuhanisha iki ko yarenze hanira? Afasha abantu, arabarundanira, ati: "Nayo ndi kwimenyereza ikamyo, ikibuye kiramanuka gikubita muri pare-brise kiradukomeretsa." Kumbe ni moto, yewe muhoho. Ariko mureke mbabwire, buriya muzi ko ngo moto ariyo yica nabi? Moto ni Kurusha igare se? Ubwo se harusha Kurusha igare. igitogotogo. Rero nagira ngo mbashimire, murakoze. Oya, ni ibikwiye abavandimwe. Urumva iyi accident. Nababeshye ibingibi munkoreye wa mugani n'ayo mafi yari yatangiye gucogora, kandi urumva nkeneye n'ibindi bigenda mu maboko. Uri kujya kwipfukisha. Icyo bivuze rero, utu ngutu turansayidira tuzageze igihe avoka wanjye abirimo, avoka ari gukurikirana ibya accident. Assurance igomba kwishyurirwa. Utu turangeza kuri assurance, kandi assurance niza narorohewe, nanjye nzabajyana ahantu Oya, papa Sava. mu ry'agakwavu. Oya, nta kibazo. Kiraje neza neza, urapfuye. Igiki se? Haguruka tugende, papa. Imodoka zageraga. Ni igiki Siko se? mutoneka. Patro, ubu se ndabigenza gute? Ni igiki se? Hagize uza akafasha Ikimodoka se, igiki? Patro, Cyane moto. none kiragushwanyaguza noneho. Iki se? Ikamyo se cyane moto. Uretse Ako se Manu, wavuze. Ako se murahagaze kimwe muri wahagurutse. Wa mugani wasa ni igiki se? Ni igiki se, mwatubwiye ariko? Ariko rero wikweshurana umurwayi, reka yarahaguruka, kuko ibyo bintu byo kumuhagurutsa no kugafata ari ukukashura. Kiramudukura mu maboko bose, waje ukajya kuryama rwose, kandi kirakumera nabi. Ni igiki se? Ariko se ibi ni iki koko? Ngewe ubwo rero nimuze kuvuga ngo ngewe ntako nagize, urumva ntabwo ubwo nyine ubwo ntabwo ndi bukigukureho, urumva? None se ntabwo mubona ukuntu ameze mwe? Mbese nawe wamukuyeho icyo gikamyo, niwe wakimukuyeho kimoto. Nyigira gute ubu se? Iki gikamyo nicyo bose waje koko. Basi mereza iyo fata kitaza kukubibona. Ni igiki se? Mereza iyo fata nyitware. Ariko se mwe mwaretse umuntu agira ngo umuntu apfire aha ngaha mwebwe? Ni ibiki se? Ibiki se byagenze gute se nyine? Bose ubwo nyine babwire bagende nyine. Ese papa Sava, hano habaye iki? Urwo rusaku numva ni urw'iki? Ngaho si okay. Ndababaza, hano habaye iki ko numva induru inzu yose? Niki cyabaye aha ngaha? Iyi nama yateranye? Nawe wa mugore, ntabwo tuguze. Abandi badakwiyamye hano ni Nanjye ndakwiyamye, wenda ko abareka nyine urugo. Yababwiye ngo hano ni iwanjye. Abagore b'ubu mwabaye. Asuhuza n'iki? Abanigwe ni abantu. Twasuye umugabo wawe se, ntabwo arwaye. Rurira abantu ngo turakurira, ubwo uriye igiti se? Mbega twagutondagiye maze icyo uwo burira ye barurira he mu ntebe? Uzi ko nagutumura ugasohoka aha ngaha? Iwanjye nta ntebe nasize, iwanjye nta ntebe nasize. Ese mwatuje mwebwe? Masava, Ubundi wowe ndakubaza. Ariko se Aba ngaba baje uratinyuka hano. ukabwira umugabo, ubundi ababazwe nuko ameze gutya, ariko wenda ukaza utumva. Wenda nubwo hano hari abantu b'abashyitsi, sibyo? Niba ari uko urwajwe warahuriye. Wanze arashaka gupfa. Nubwo hano hari abantu b'abashyitsi, ariko urebe uko umugabo ameze. Umuntu Aho umuntu kugira ngo utuze unamurwaze. Ni umubyeyi koko, urafata. Ubu si yapfa ugasigara wenyine ari kwishimisha, ari kwishimisha. Ntiyari apfuye, ntiyari apfuye. Aho mama Sava kuki? Ngaho ariko se si ibintu babwiraga mwenda babwira ni muceceke cyangwa se mwitahire mukarekera. Ariko dutaha iki sha? Kuko ni ukurwaza nawe. Ntiwongere gufata umuntu ngo umudihe. Niba ufashe umuntu mukamubyaranye rimwe, Unyongere. ugafata umuntu ukamudiha gutya. Ariko mwe muzi ukuntu umugore Wagize ate? muzi ukuntu uyu mugore, uyu mugore muramuzi mwebwe? Ngo bigende bite? Unyongere. Cyakoze umva, Imana yarinda abaganga bagaterateranya. Ubundi nari nzi ko boss yari apfuye, yaramufashe, urumva arasimbuka. Uwo mumotari? Motari, ariko usibye kubinjiza umva ngo umumotari uyababeshya ngo moto yamutuye hasi, moto imutura hasi. Ubu se yari yambaye kasike yo mu buhe bwoko? Mwagiye moto, ubu se ni moto yaguriye inzu nzara, izi ni inzara za moto se? Ngo ni ibibazo. None se moto yafashe akaboko iraza iragakagubanya? Cyakoze Ese kugwa bigira formule? Mbabwize ukuri mwa bantu, abagore banini barahana, urumva umugore yaraje agira gutya ngo aramufata, aramujwigiriza, aramusimbukira, amufata rimwe akaraga nk'ukaraga biye, azamura Uriya hejuru mugore se? azamura hejuru nk'uzamura urunyobwa, urumva arangije atereka hasi, akubita ku ivi. Ujya umenya ibyo ukinamo, umenye n'ibibose. Ariko Manu, wajya ureka gukina. Urabona akababaro nk'aka ngaka ugomba kuzana ubugambo nk'ubwo ngubwo Mureke bw'amashyaka. mbabwire. Ariko se usibye urinda uvuga ngo ndi mu bugambo, ahubwo reka mubwire kashikashi, nimba utarashaka shaka akagore kananutse, kuko umugore munini yaraje amukubitaho ikibuno ngo pya, arangije noneho urumva umutwe, reba. Hari ibintu mubaza. Reba telesifu, reba. Hari ibintu Telesifu. mubaza ugaca. Reba telesifu yamufatiyemo gutya, reba telesifu yamufatiyemo gutya, ikibuno kiri inyuma, umutwe uri imbere, none umutwe aranawuniza. Hano nawe kunsaka. Umugore we. Uranyumva neza? Umugore we. Uri kunsaka, uzavuga amagambo make. Wari utwaye moto se ni umugore? Ubu ay'isuru bari bafashe gutya, bandize umutwe barawupompa. None bakajya bakubita n'inyuma ku kabuno. Nese mama. Sha genda amasavura hano. Umuki? Nese ni Mama Sava se wamugize atya? Ni Mama Mama Sava. Sava, Mama Sava mumutinye mwese. Bura mujye mugendera kure. Uriya Mama Sava hari ukuntu atera umugeri gutya akazamura irino ry'agahera rigakora hano mu ntuze mu irugo. Ariko nanjye mbonye ukuntu aje. Urumva yafashe bosi gutya amuvana yarabanje amudihira mu cyumba. Niwe wamugize gutya. Amudihira mu cyumba. Mwumva ibintu biri gukubita nkagira ngo wenda ni imirwano y'abakundanye. Arangije ngiye kubona mbona afashe amatwi gutya ngo urukwavu muraruzi. Arasohora araza. Izo nkuru twazihaye. Bapfaga iki byagenze bite? Bapfaga iki? Kugira ngo umuntu agire undi ari kuvuga ngo ukuntu byagenze yishinze bwa buraya bwa Ndimbati. Ngo cya gicucu Ndimbati umuzanyemo hano. Ako Ndimbati umuzanyemo hano se wa. None se nk'uburanuka ngo ndi igicucu. Wavuze ibyo mu rugo rwanyu ukareka kukuza Ndimbati umuzanye. Ariko Ndimbati umuzanye. Ayo none se nk'ubabanzanya. Oya uretse yaba nyirabuja ngo turimo turamwurira ngo tururira ngo twamutondagiye ngo turimo turamwurira. Nimba rusatsi ngo ni umukozi ngo Ndimbati nk'ubabazanye umuzanye muri dosiye iyo ngiye. We mbwira nyine nyine usibye nka Ndimbati uri kuba gutya nageze mvugo ndakwiyamye ngenda kwiyamye kuvane muvane izina ryanjye mu cyangwa nageze mvugo akagakecuru kwa mbere aravuga ukuri Tubwire twivire manu. Muvane izina ryanjye mu kanwa. Bosi ni ukuvuga ngo bosi yakubiswe izakabwana aziriki kose wabibwira ukuntu wamudiye. Noneho urumva njye noneho Mama Sava nyine yari amuri hejuru arimo amupomba gutya ngo amupomba ndaza ni njye Manudi utanyicira bosi dore sindahembwa ndaza nakuyemo nja kwigezaho Mama Sava. Mama Sava yankubise ikintu cyitwa kibuno ngo ndagenda nkubita unuze umutwe hariya. Ahubwo bosi imiti ibinini byashize biri kunywa bigabanya ububabare nanjye ntabwo meze neza. Izo nkuru zawe ziba zitapfuye. Ibintu uri kuvuga ni ibiki? Twakubaje ngo yamukubise amuhori ni ibibazo bapfaga by'urwo ni ntapfuye ugira ngo pfe nkawe. Aka kagabo gahora uburaya bwako kazanye. Ni wumva se? Oya. Okay. Ubwo reka nigendere ubwo murabikemura. Reka ninywere nawe iby'uru rugo byo ntabwo byoroshye. None se Papa Sava ntabwo ari moto. Utubwiye ko ari moto yakugushe. Mbabwiye ko ari iki? Oya reka mbabwire none reka mbabwire ubwiye ni gusinika. Ikamyo ni inda yari yazanye aha ngaha. Moto ni wowe ikamyo ni iki cyakubita? Ntabwo ujana reka njye hagati utongera ukabakubita. Kereka ahubwira ngo uvunana kariya. Yego. Mbwira ko yakubiswe n'umugore. Ibintu byarakomeye. Uzanye amafaranga. Ubu ni ikibazo. Oya ahubwo muri hembe. Bamuhemba urabona ubuse yayabika n'uriya mugore uri hano. Ikosa ntabwo rikosa ubuse bamuhemba ibyo byo gucyura abagore. Ntabwo nawe yagombaga kugira umuntu gutya. Papa Sava ubuze ko uwo yajyanye nyine ceceka ubwo agasose kifika bose ntabwo aribyo tumye bajyana ariko ubu none se kuwa gatekaga wazize moto ni moto uzagatekerwa nande umuyaga mureke mbabaze. None se Papa Sava iyo ugerageza ukavugisha ukuri ibyo wenda ibyo wenda ko byakubayeho aho kasi yasiranse ni Mama Sava wishyira yasiranse. Ibyo ntabwo wumvise ukuntu bari inkuru ngo wageze kuzimu ngo shitani irakubwira ngo genda ngo singukeneye subiramo urumva noneho ngo Mariya ngo yiciye ijisho Yozefu ngo yaramubwira ngo ubwo maze ngo Sava yimukiye muri segonderi ngo nimumureke abasubiye hasi ngo banze ngo amurebe rwose Ndimbati Niko ndimba ariko rero nanababwiye uretse n'ibyo byabaye nuko muvuga ngo naya Ndimbati nkuko bashyiraga mu majwi n'ubundi ntiyorohewe. Ariko reka ubu Yozefu muri kuvuga ni wundi upima urwagwa hano hepfo. Ikibazo njye nifitiye Mama Sava wamutekeye agafi iriya migere niyo akamwondora akaba ari umufata neza aramwonora guteze kandi ubona anyura gutya amagere aceka imigere akakanya. Nawe mwakomeje kuvuga sipe ushobora kumva umugabo uzana umugore mu rugo rurimo umugore oya nagasuzuguro kabe ahubwo wamukubise Papa Sava nagukubise niko Mama Sava uyu muntu umeze gutya. Uyu umwica. Ubu se Uyu umwica. Iyo umwica Iyo umwica. uri hezo. Wari kumwikorera. Papa Sava nabwo nanjye sinamwica, wowe tuzasazana ibyo uzigira byose tuzasazana. Uzajya utimba urushyiramo.